intambara ya Magedoni intambara ikomeye kandi intambara izarwanwa n'Uwiteka wenyine kandi azaba ari kurwana n'amahanga yo mu isi. Iyi miryango ikomeye yiyemeje gukora Satani uburimo kwitegura intambara yo kurwanya Yesu, ariko se bazamutsinda? Byayishuwe 16:12, Mareka 6:6, urwabye rwe mu ruzi runini Ufurate havamo imyuka itatu mibisa n'ibikeri ari imyuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Ubu hari imyuka yavuye mu kiyoka cya Satani, yavuye mu nyamaswa ari wo muryango wa bumbye, yavuye mu muhanuzi w'ibinyoma ari w'Antikristo ngo iri kwinjira mu bami bo mu isi, abaperezida, igisirikare cy'isi iri kugenda ibinjiramo. Barabizi neza Satani ahora ababwira amabanga yose, ababwira ati wa mwami agiye kuza, mwebwe mwitegure neza tuzamukubitira ahareba inzega tuzamurangiza. Ubwo rero intwaro zose bari gucura ni ya myuka itatu mibisa n'ibikeri yabagezemo ngo iri gukora ibitangaza. Ibitangaza iri gukora ni ibihe? Impamvu Yohana yabyise ibitangaza ni ukubona umuntu yitegura kurwanya Imana. Antikristo yize ubundi buryo, yize indi strategi kugira ngo arebe ko azisasira abantu benshi barimbuke. Iki gihe cya kabiri rero gitangirana na nyuma y'intambara ya kabiri isi yose, nyuma ya 45 intambara ya kabiri isi yose irangiye. Iki gihe duhagazemo rero cy'imikorere ya Antikristo mu buryo bw'amayoberane nicyo gihe kibi kurenza icya mbere twabonye, kurenza n'ikindi gihe cya gatatu turi buvuge. Umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri ni we wavuye ku Mana, ariko umwuka wose utavuga Yesu cyo wavuye ku Mana ahubwo ni umwuka wa Antikristo uwo mwumvise ko uzaza kandi none umaze kugera mu isi. Icya mbere twabonye ko yicaga, muri iki gihe ari gukora ati noneho aracyica? Oya, ntabwo yica, ahubwo noneho ari kwica mu buryo bw'umwuka, ntabwo ari kwica mu buryo bw'umubiri. Arica mu buryo bw'umwuka yifashishije iki? Hari amadini menshi yashinzwe ya Gikristo ari hano mu isi, Satani ari gukoresha ku rwego rukomeye. Hariho n'amadini ya gipagani duhereye nko ku Abayisilamu, Ababuranamu, abatimwe do Jehova, hakaza noneho n'idini y'aba orthodoxi y'iburasirazuba, nabo benda kumera nk'abakatolike. Aya madini yandi yo mu bihugu bya Aziya, Hinduism, Buddhism. Umuryango wa gifirimaso ugizwe n'imiryango 36 kandi abafirimaso bakorera ahantu hose mu nzego zose, mu iyobokamana barimo, muri politiki barimo, nta hantu na hamwe batari mu butegetsi hose. Umuryango wa Illuminati, abanyabwenge, injijuke z'ubwenge bw'isi bwa kidayimoni zahuguwe, n'impamvu bitwa ngo ni abatwaye urumuri rwa Lusiferi. Kandi tubonye ko uyu mubare bisobanura ubwandure, ni ikimenyetso kiranga Satani ko yanduye. Nawe yo wanduye uhita ugaragarwaho iki kimenyetso cy'uyu mubare? Uyu mubare wakugezeho. Nta kintu na kimwe muri politiki kijya kibaho nk'impanuka. Niyo kibayeho muri ubwo buryo nk'impanuka, uko niko kiba cyarateguwe ngo kibeho muri ubwo buryo. Iri jambo ryavuzwe na perezida 43 wa Amerika. Icya mbere, nibo batunganya politike z'ibihugu byose byo mu isi. Icya kabiri, nibo bagenzura ubukungu bw'isi. Icya gatatu, nibo batanga icyerekezo cy'ubuzima. Icya kane, nibo bakiza kandi bakica uwo bashatse wese iyo atagendanye na gahunda zabo. Abo nibo bategura intambara mu isi, kandi intambara aho yageze hakurikiraho inzara, aho inzara igeze hakurikiraho indwara z'ibyorezo. Iyo batuburiye mu ntambara baduteza indwara, iyo indwara zivuyeho baduteza inzara, kandi aho hose niko abantu benshi bapfa, bagapfa batamenya umukiza. Ngo ni uburyo bw'iterambere, information technology, nicyo ngo kaje gufasha abantu iterambere rigezweho. Aka kantu bazanye ni ukuvuga ngo niba bakora n'umuka Antikristo, ubumenyi bwose bazana mu isi, Antikristo yavuga ati mugende mukora aka kantu, akabereka uburyo gakorwa, kumbe igaherekejwe n'imbaraga za Satani zigiye kurimbuza abantu benshi. Microchip nibayishyiramo, kuko hari abantu batangiye kuyishyirwamo, kwigushyiramo bizabafasha. Hari umuntu nge numvise baherutse kugashyiramo, akajya afata ibiti akaba ari byo yikoresha yikinisha akora imibonano, akumva ntanyurwa, agezeho biramwangiza, kugeza ubwo yatabaje kugira ngo abantu bamufashe asubizwa mu Bufaransa. Itera bose, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwa kimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda. Abantu benshi n'ubu ntibarasobanukirwa ikirebana n'umubare 636 uburyo uzakoreshwa, uburyo uzashyirwa ku bantu. Ni umuryango w'abibumbye, kuko ni wo woroganiza ibintu byose, iriya miryango ikora mu ibanga twabonye iba yateguye. Ni umuryango w'abibumbye ukagenda utanga amabwiriza kuri buri gihugu cyose kiri mu isi. Niyo mpamvu ubona bakoze ruriya rukingo ejo bundi, bategeka ibihugu byose kwikingiza. Uyu mubare uzashyirwa ku bantu gute? Turi ku kintu cyitwa imikorere ya Antikristo mu gihe cya kabiri, ariko mu buryo bw'amayoberane. Ntabwo kuba ufite uyu mubare wanditse ku ikarita tugendana cyangwa ku ndangamuntu cyangwa kuri IBM bivuze ngo wararimbutse, kuko uyu mubare ugira impact
impact ku buzima bw'umuntu ari we wabigize mu ruhare. Mutera ukingo umusinzirize, mutera ukingo mu muhindura inzanga ye kuzonya kugira ibitekerezo bizima. Kuki batagutera urukingo ruguteza umujinyi utazigera ushira kubyo uzazuvugana no muruka ushize kumwisha? Nose abica bazajya mu ijuru mbona igisa n'inyanja y'ibirahuri bivanze n'umuriro, mbona n'abatabarutse banesheje ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo n'umubare w'izina ryayo bagaze kuri nyanja y'ibirahuri bafite inanga. Nuko baririmba indirimbo ya Mose imbata y'Imana n'indirimbo y'umwana w'intama bati azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi nawe nshuti yanjye aza kwaba ikikamba. Amahoro kuri wewe kandi muvandimwe, twongeye kugusuhuza aho uri hose. Ubuntu bw'umwami Yesu ubane nawe. Turasuhuza abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mwese mukurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Aho muri mwese, Imana ibahire, Imana ibahe umugisha. Turasuhuza abari mu bihugu byacu bya East Africa, Imana ibahe umugisha cyane namwe ku mwanya mufata mukurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron. Kandi benshi bamaze kugenda batwandikira batubwira ko hari aho bamaze kuva naho bamaze kugera. Turasuhuza abandi mwese muri mu bihugu bitandukanye byo muri Afrika, abari Malawi, abari Mozambique, abari Zimbabwe, abari South Africa, abari Central Africa, abari Maroc, abari mu kirwa cya Madagascar. Mwese turababona rwose, kugenda mutwandikira muvuga ko mufashwa. Imana ikomeze kubitaho kandi ikomeze guherekeza ubutumwa bwiza ku buzima bwanyu. Turasuhuza n'abandi bari hirya hakurya y'amazi magari mu bihugu by'Uburayi, abari muri France, Norway, abari Suwede, abari muri Ireland, abari mu Bwongereza. Abantu mwese mudukurikira rwose muri mu bihugu by'Uburayi, turababona benshi n'abari mu Budage. Imana ikomeze kubaha umugisha cyane. Reka dusuhuze abari ku mugabane wa Aziya, abari mu Buhinde, abari mu Bushinwa, namwe Imana ibahe umugisha. Dusuhuze rero abandi mwese mudukurikira muri Amerika yaba y'Amajyaruguru, abari muri state zitandukanye muri Amerika ya Ruguru n'abari mu y'Amajyepfo, mwese turababona. Hanyuma dusoreze ku bari muri Australia, mwese turabasuhuje, mugira amahoro y'Imana. Amazina yanjye nk'uko bisanzwe rero nitwa Jarik Ikingeneye. Reka dusenge Imana kugira ngo Imana ibane natwe muri iki kiganiro. Imana turagushimiye kubwo umwanya uduhaye, tugarutse kugira ngo dukomeze kuganira na bene data bose abari hirya no hino ku isi, tubashe kumenya uko isi ihagaze, tumashe kumenya aho ibihe bigeze. Turakwinginze ngo ubane natwe kandi ijambo ryawe rigire ububasha muri twebwe, kandi turusheho kubohoka no kugira ubumenyi bwinshi muri iyi si, tumenye uko turwana n'umwanzi kandi tumutsinde mu izina rya Yesu. Tukurarikiye kubana natwe, umwuka wera ganza ategeke kuri twebwe mu izina rya Yesu, niho tubyamaje twizeye, amen. Ikiganiro tujemo ni ikiganiro cyitwa Igihe cyanjye, mu nyigisho ziri mu gitabo Ukuri Ndahishwe. Nkuko bisanzwe mumaze kukimenya, iki ni igitabo Ukuri Ndahishwe, kigizwe n'ingingo 12, kikagira page 108, kikaba kirimo inzira yose y'urugendo rwacu kuba turi hano mu isi, ibyo ducamo muri iyi si kugeza Yesu agarutse, uko bizagenda, uko tuzava mu isi, aho tuzakirirwa, uko isi izasigara imeze. Twasobanuyemo ingingo zigeze mu 12, harimo kugaruka kwa Yesu, imikorere ya Antikristo mu bihe bitatu, harimo gupimirwa imirimo ku itorero. Ese muri itorero zapimirwa imirimo gute? Hari amagambo Pawulo yavuze mu Bakorinto urwandiko rwa mbere igice cya gatatu kuva ku murongo wa 10 kugeza ku murongo wa 15, aho yavuze ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho, ariko umuntu wese yirinda uko yubakaho, kuko nta rundi rufatiro umuntu yabasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Yesu Kristo. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro, izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri cyangwa ibiti, ngo umurimo w'umuntu wese uzerekanwa. Urya munsi niwe uzawerekana ko uzashyizwe umuriro, akaba ariho kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Ngo umurimo w'umuntu wibatse kuri urwo rufatiro no gumaho azahabwa ingororano, ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu, nyamara ubwo azakizwa ariko nk'uko we mu muriro. Aha ngaha turasobanura tukerekana uburyo itorero izapimirwa imirimo. Ikizapima imirimo yaryo ni umuriro. Uyu muriro tugasobanura se ni umuriro usanzwe, kuko Pawulo niko avuze ngo iyo mirimo izapimishwa umuriro.
cyayishuwe 14 umurongo wa 13 umva ijwi rirenga rivugira mu ijwi riti uhereye none andika uti hahirwa abapfapfira mu mwami wacu mukana watiye ngo baroke imihati yabo uko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye rero no kuvuga ngo imirimo tuzajyana nayo kandi nyuma yaho izapimwa aha rero tuzahasobanura tuhageze ariko byanditse mu kitabo kuri nahishwe ugikeneye kugira ngo umenye wayagitwara batubwira tukakikoherereza kikakugeraho uri wose ku isi kirakugeraho ko nabari muri Amerika bari kugitwara abari burayi bari kugitwara muri Australia bari kugitwara hirya no hino mu bihugu bitandukanye bya Afurika uri umuyobozi w'itorero nyamara ukabutazi ibyo kugaruka kwa Yesu kandi wari we wizeye kandi intego y'itorero ari ukugaruka kwa Yesu ukabutabizi nta kintu uri gufasha itorero nta nubwo wavuga ngo ufite itorero rya kumarira iki abakristo bakwiye kwiga inyigisho zirebana kugaruka kwa Yesu bakazimenya ingingo ya gatatu rero igize kino gitabo ni ugupimirwa imirimo ku itorero itorero izapimirwa imirimo kuko imirimo izagenda iherekeje itorero kandi umuriro niwe uzayipima ariko kandi bibiri igaragaza uwo muriro uwo ari wo twarabivuze mu gitabo ingingo ya kane irarebana n'ubukwe bw'umwana w'intama byahishuwe iki cya 19 umurongo wa 7 n'umunani n'uwa 9 tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko bw'umwana w'intama busohoye mugeni wakaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagenda utanduye umwenda w'igitare mwiza niyo mirimo yo gukiranuka yabera arambwira ati andika uti hahirwa abatorewe ko bw'umwana w'intama kandi ati ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana urumva ko Imana yo irimo kuvuga ngo hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama aho rero muri iki gitabo handitsemo ibirebana n'ubukwe ubu bukwe bw'umwana w'intama buzabumeze bute nibiki bizabiburimo tukabisobanura neza umugeni wa Kristo ubwo azaba ahuye na Kristo tugiye mu bukwe twinjiye mu bukwe hanyuma ingingo ya gatanu ni ingingo ya Harimagedoni dusobanura iby'intambara ya Harimagedoni Harimagedoni ikunda kujijisha abantu murabona hirya no hino ubutegetsi bwo mu isi buhora mu ntambara iyi ntambara hagati ya Ukraine n'Uburusiya hari abantu benshi bakunda kwitiranya ngo ni intambara ya Harimagedoni hari n'abakunda kwitiranya ngo ni intambara ya Gogi na Magogi ariko izi ntambara ebyiri zivugwa muri Bibiliya ni intambara ziri special nta nizuhure n'ibi ngibi utungu tutwo tuzatuvuga utungu tuturoroshye hari intambara zikomeye intambara ya Harimagedoni intambara ikomeye kandi intambara izarwanwa n'Uwiteka wenyine kandi azaba ari kurwana n'amahanga yo mu isi iyi miryango ikomeye yiyemeje gukora Satani ubu irimo kwitegura intambara yo kurwanya Yesu ariko se bazamutsinda byahishuwe 16 umurongo wa 12 Mareka wa gatandatu asukurwa bye rwe mu ruzi runini Ufurate amazi yarwa kamera kugira ngo inzira y'abami baturuka iburasirazuba yitegurwe nuko mura mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibisa n'ibikeri ari imyuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose tekereza ubu hari imyuka yavuye mu kiyoka cya Satani yavuye mu nyamaswa ari mu muryango w'abibumbye yavuye mu muhanuzi w'ibinyoma ari w'Antikristo ngo iri kwinjira mu bami bo mu isi aba perezida igisirikare cy'isi iri kugenda ibinjiramo kandi iyo myuka kubinjiramo ni uburyo bwo kugira ngo bitegure intambara niyo mpamvu bari gukora intwaro za kirimbuzi birwa bakora ibitwaro barushanwa mu marushanwa izi ntwaro za nuclear bararushanwa kandi bo ubwabo ntago bazirwanisha ngo baterane ntibishoboka ntibizigera binabaho ntago byabaho kuko babizi ko no mu mategeko agenga izi ntwaro zabo nuko nta muntu wemeye kuyifata ngo abe yayirwanisha kandi koko ntibabikora kuko nabo bayikoze babizi ko bayiteye nabo bashira ahubwo izi ntwaro ni wa mwuka abadayimoni ugenda wajyamo bari kuzibikira kuzarwanya Yesu kuko kubera ko bakora Satani barabizi neza Satani ahora ababwira amabanga yose ababwira ati wa mwami agiye kuza mwebwe mwitegure neza tuzamukubitira hareba inzega tuzamurangiza umva ubugoryi bwa Satani ubwo rero intwaro zose bari gucura ni ya myuka itatu mibisa n'ibikeri yabagezemo ngiri gukora ibitangaza ibitangaza ari gukora ni ibihe impamvu Yohana yabyise ibitangaza ni ukubona umuntu yitegura kurwanya Imana ni igitangaza gikomeye bakaba ari gukora intwaro za kirimbuzi ngo bazarwanya Uwiteka intambara ya Magedoni rero izarwanwa n'Uwiteka ari we Yesu ibi twarabisobanuye mu gitabo kuri nahishwe kandi n'ubundi turi kugenda tubyigisha tuzabigeraho
iyo ni ingingo ya gatanu. Ingingo ya gatandatu ni birebana n'intambara n'ingoma y'imyaka igihumbi, ariyo bita mereniyumu. Twabonye uburyo abantu bagiye babidisikitaho bitewe n'imyemerere y'amadini babayemo, ari bo bitwa abamirenariste, abapremirenariste ndetse n'abapostemirenariste. Izo ni inyigisho bagiye bakira zituma batabyumvikanaho. Icyiciro kimwe kivuga ko imyaka igihumbi tuyirimo muri iki gihe, abandi bavuga ko imyaka igihumbi izaza ariyo tuzaba turi kumwe na Kristo twima ingoma muri iyi si. Hakaba abandi ari bo abadivantisite, ari bo abapostemirenariste, bavuga yuko imyaka igihumbi itorero rizayimara riri mu ijuru. Ibyo byose birakomoka ku batangije ayo madini, ariko gisubizo cya nyacyo kiri muri Bibiliya. Ibyahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10 ni igisubizo kiri kigaragaza iyo myaka igihumbi igihe izaberaho, n'itorero igihe rizayibamo, ni ryari. Ibyo tuzabigarukaho neza. Iyo ni ingingo ya gatandatu. Ingingo ya karindwi rero ni intambara ya Gogi na Magogi, dusanga mu Byahishuwe 20 umurongo wa 7 n'uwa 8, aho Yohana yanditse avuga ngo iyo myaka igihumbi nishira, Satani azabohorwa ava aho yari abohewe, azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi, kugira ngo ayakoranyirize intambara, ngo umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazasohoka bakuri isi yose, bagota amahema y'ingabo azabera n'umuri gukundwa, n'umuriro uzamana kuva mu ijuru batwike. Ni ukuvuga ngo rero intambara ya Gogi na Magogi ivuga hariya, kandi igaragara nk'izabaho nyuma y'ingoma y'imyaka igihumbi. Ariko abantu babona intambara iri hagati ya Ukraine n'Uburusiya ati ni intambara ya Gogi na Magogi. Hoya, dukwiye kwiga ibyanditswe byera kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibihe ducamo n'ibidusohoraho mu isi, niba byarahanuwe cyangwa niba bitarahanuwe. Ingingo ya 8 ni ukuzamurwa kw'itorero rijya kumurikirwa Imana Data wa twese mu ijuru, n'ikaze rizahabwa n'Imana Data wa twese n'ibizima n'abakuru n'abamarayika. Yesu ari kumwe narya rigaragiye. Ubwo ni nyuma y'ingoma y'imyaka igihumbi, nyuma y'intambara ya Gogi na Magogi. Ibyo byose twarabigaragaje muri iki gitabo Ukuri Nahishwe, birimo byose, kandi ni Bibiliya gusa tuba tuvuga. Kuba rero uri pastor utazi izo nyigisho, ntabwo uzabona uko uyobora itorero. Kuba uri bishop utazi izo nyigisho, kuriyobora bizakugora. Kandi ibyo ni ibintu abakristo bakwiye kumenya, bakabimenya cyane, bakabisobanukirwa, kugira ngo ibyiringiro byabo bibe bishyitse. Ingingo ya 9 rero ni uko tuzinjira mu gucira urubanza abantu bose bazazuka ku muzuko wa kabiri, kuko twabonye ko ari umuzuko wa mbere kaba n'umuzuko wa kabiri. Umuzuko wa mbere ni umuzuko w'abakiranutsi, umuzuko wa kabiri ni umuzuko w'abanyabyaha. Uyu muzuko w'abanyabyaha urimo abantu bose bapfuye b'intwari z'isi babayeho, bagiye bandika amateka mu isi, harimo abafarawo bose bayoboye mu gihe cyabo, harimo abami bagiye bakomera mu isi bayoboye ubutegetsi bakabujegajeza, harimo ba Napoleon Bonaparte, harimo ba Alexander Rugara, harimo ba Herode bishe Yesu, harimo ba Pilato, harimo ba Kayisari, bose bayoboye ubwami bw'Abaroma. Abantu bose babayeho bakoze ibibi, bose bazazuka muri uwo muzuko wa kabiri. Ni itorero na Kristo bazabacira urubanza. Urwo rubanza rero tuzarugeraho. Hanyuma ingingo ya 10, itorero rizasohoka mu rukiko, hanyuma ryinjize noneho mu murwa wera yagiye kuritegurira, yavuze ajya kuva mu isi, Yerusalemu nshya. Iyo ni ingingo ya 10. Aho dusobanura uyu murwa, tukavuga n'amazina yawo, uburyo abatubanjirije bagiye bawishorirwa bakawita amazina bitewe n'uburyo Imana ubahayeho, bagahita bawita amazina. Kuko uyu murwa witwa amazina ageze mu 8, twarayavuze. Hanyuma rero hakaza ingingo ya 11, aricyo gitaramo gikomeye cy'akataraboneka kizabera mu ijuru, kizaba kirimo korali zigeze kurenye. Buri wese azafata inanga acurange, kuko nta muntu ufite ubumuga uzabayo, nta udafite ukuboko kuzabayo, nta kiragi kizabayo, nta gipfa amatwi kizabayo. Twese tuzaririmba, kandi buri wese azaririmba uko yanesheje. Impamvu Yohana mu Byahishuwe igice cya 15 umurongo wa 2 yarabivuze. Yaravuze ngo mbona igisa n'inyanja y'ibirahuri bivanze n'umuriro, mbona n'abatabarutse banesheje ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo n'umubare w'izina ryayo, bahagaze kuri iyo nyanja y'ibirahuri bafite inanga. Nuko baririmba indirimbo ya Mose, imbata y'Imana, n'indirimbo y'umwana w'intama, bati: Mwami Imana ishobora byose,
imirimo ye irakomeye kandi iratangaje. Mugabe w'amahanga, inzira zawe ni zo gukiranuka n'ukuri. Mwami, ninde tuzakubaha cyangwa uye guhimba izina ryawe kari wowe wenyine wera. Amahanga yose azaza kwikubita imbere kuramye kuko imirimo yawe yo gukiranuka igaragajwe. Yohana yabonye tugeze hejuru mu ijuru ku nyanja y'ibirahuri. Iki kiganiro cy'inyanja y'ibirahuri nacyo kiri kuri YouTube channel ya Aironi. Twasobanuye inyanja y'ibirahuri yariyo. Nigituma Yohana yabonye ngo abo bose banesheje inyamaswa n'ishanyo cyari umubare w'izina ryayo bagaze kuri inyanja y'ibirahuri bafite inanga. Baririmba indirimbo ya Mose, imbata y'Imana n'indirimbo y'umwana w'intama. Icyo nicyo gitaramo gikomeye kizaba kirimo kurarenye. Kandi buri korari ifite indirimbo izaririmba. Iyo ni ingingo ya 11, ingingo ya 12 ariyo ya nyuma, ni ukumanurwa kumurwa wera Yerusalemu nshya uje mu isi zaba yaremwe nshya, none uwo tuje kubaho dusubijwe ubuzima bw'iteka ryose. Gabundi butazarangwamo n'ikibi na kimwe. Kuko se kibi azaba atakiriho. Tuzabaho mu buzima bw'iteka. Izo ni inyigisho rero umukristo akwiye kumenya, ni inyigisho bishop akwiye kumenya, ni inyigisho padiri akwiye kumenya, ni inyigisho papa akwiye kumenya, ni inyigisho umuntu wese uvuga ko afite ngitorera akwiye kumenya, kandi ni inyigisho buri mukristo wese akwiye kumenya kugira ngo ibyiringiro bibe bishyitse. Naho ababyanga urabyanga, igihe kizakwigisha kizabikwereka ko wari ukwiye kubimenya. Igitabo kuri nayo kirahari, umuntu wese ugikeneye twakimugezaho. Kiri gushyirwa mu Cyongereza, ubwo n'abagishaka mu Cyongereza mu minsi mike tuzatubabwira yuko cyasohotse. Noneho n'abanyamahanga batumva ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda bagisome, kuko abantu bagomba kumenya ukuri bahishwe. Turagarutse rero ku ngingo yacyo y'iki gitabo yitwa imikorere ya Antikristo mu bitatu, niyo turimo turiga, akaba ari ingingo ya kabiri. Ubushize twasobanuye imikorere ya Antikristo mu gihe cya mbere, uyu munsi tugarutse ku mikorere ya Antikristo mu gihe cya kabiri. Mu gihe cya mbere twasobanuye uburyo yakoze arwanya Kristo, yishyira mu kimo cya Kristo, dusobanura abo yafatanyije nabo, yakoranye nabo, dusobanura intwaro yifashishije. Uyu munsi n'ubundi ibyo turi bukomerezeho. Noneho mu gihe cya kabiri. Igihe cya kabiri gitangira ryari? Igihe cya kabiri gitangira nyuma y'intambara ya kabiri isi yose. Amerika ikomeje urugendo rwayo rwo kuyobora isi, ivanye ikintu cyitwa gutotezwa ku Bukristo. Ubu ahantu henshi ku isi ntabwo abakristo batotezwa ngo bicwe nk'uko mbere bicwaga. Bashobora gutotezwa mu bundi buryo, ari nabwo tugiye kugaragaza uyu munsi kandi bukomeye kurenza ubwa mbere, kuko ubwa mbere twabonye ko baricwaga, noneho mu gupfa kwabo bigatuma ahubwo bakizwa abantu benshi. Antikristo rero aza kubona ko nta nyungu ari kubona, ari abo yishe bagenda bakijijwe bakajya mu ijuru, ari abo yishe bapfa bubaha Imana bapfa bakijijwe, akabona ntabwo ahombye, arabihutishije baritahiye neza. Ari n'abandi nabo bari aho ngaho bakijijwe kubera ko babonye ko bariya bapfuye banezerewe bari kuvugaho bari kujya, bigatuma ari abandi bakijijwe. Antikristo aza kubona ko rero atari kubona inyungu, ubu yahinduye uburyo avanaho gutoteza itorero, kuko Antikristo ntago akunda itorero na Satani ntakunda itorero. Bakabaye umunsi twicwa buri munsi. Niyo mpamvu Pawulo yabwiye Abaroma ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora twahwanijwe n'inama z'imbagwa. Abaroma 8:37. Kuba rero abakristo baticwa ngo buri gihugu cyose kirimo abakristo baba barimo gutotezwa n'abaperezida babe batotezwa n'ubuyobozi buriho icyo gihe, nuko Satani yabaye ahagaritse icyo kintu, ahubwo noneho yiga strategy z'ubundi buryo bwo kugira ngo noneho arimbuze abantu. Kuko intego ya Satani mu kurwanya itorero si ukubica ngo baveho, ahubwo ni ukugira ngo abantu bose bazarimbuke. Ibintu byose azana mu isi ni ukugira ngo abakristo bandure bazarimbuke, barimukane n'abanyabyaha.
hari duhugu tumwe na tumwe tujya twumva turimo bano ba Arabu ngo barimo kwica abakristu kumva bafashe nk'abangahe barabishe ariko mbere mu gihe kinumwaho byabagari rusange abami batangaga itegeko abakristu bakicwa bakamburwa n'ibyabo ubu rero gutoteza itorero binyuze mu kwica kubamba gutwika bisa nkaho uyu munsi bitagifite imbaraga kuko antikristo yise ubundi buryo yizi yindi strategy kugira ngo arebe kwa zisasira abantu benshi barimbuke iki gihe cya kabiri rero gitangirana na nyuma y'intambara ya kabiri yose nyuma ya 45 intambara ya kabiri yose irangiye ari nabwo ubushize twababwiye ko muri 48 hadutse inyigisho zizanywe n'umuntu witwa Kenneth Hagin w'umunyamerika ahaguruka mu mwuka wa antikristo yigisha inyigisho z'ibinyoma za prosperity gospel izi inyigisho zikaba zifite imbaraga mwiza nyuma haza kwaduka izindi inyigisho zirebana n'ubuntu butangaje zemerera abantu kuba mu buzima bwo gukora ibyaha ariko bavuga ngo barize Yesu ndashaka kugira ngo mbereke kuri satani no muri iminsi afite strategy yo kugira ngo arimbuze abantu abantu nibakicwa bahorwa ubukristo ahubwo none bari gupfa mu mwuka abantu bakaba mu madini ariko barapfuye ikindi cya gatatu antikristo yasazana nuko yese ashyiraho amadini y'uburyo bwinshi reka tumaze dusome twumve uko bibiliya ivuga urwandiko Pawulo handikiye Abatesalonike rwa kabiri igice cya kabiri turasoma duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 11 ubundi twe tuba twifuza ko dusoma ubundi turi kwiga ijambo ry'Imana dufatanye dusome mwumve niyo mpamvu turambura amagambo menshi igihe cya kabiri cy'imikorere ya antikristo aricyo gihe turimo ni igihe cy'imikorere ya antikristo mu buryo bw'amayoberane iri jambo rero amayoberane ari ryo mwumva cyane buri umuntu yakora ibintu ukabibona bikora ukasobanukirwa n'ibyo akoze ariko noneho iyo byiswa amayoberane agakora ibintu kandi arimo kukwangiza kwica ariko we ntumenye ko yakurangije nicyo gihe kibi kurenza ikindi gihe cyose cyabayeho ni ukuvuga ngo iki gihe duhagazemo rero cy'imikorere antikristo mu buryo bw'amayoberane nicyo gihe kibi kurenza icya mbere twabonye kurenza n'ikindi gihe cya gatatu turi buvuge amayoberane ni ikintu kigoye uzi kugira ngo umuntu akuzanire ibiryo ubone arimo gushyiramo utuntu akubwira ati ndi gushyiramo utuntu tubiryoshya kwati ubundi aka karongo y'umuntu agashyize mu biryo nibwo bikuryohera cyane kumba arimo kukuroga ariko arakumvisha ko akari akarongo keza ashyize mu biryo wowe kuri wowe hagati yawe nawe kuri wowe ni amayoberane kuko ntabwo warubizi ibyo bintu kandi unasobanukiwe kuko nturanarya n'ibyo biryo ngo umenye niba koko icyo kintu ngo kiryo kandi none nubirya ni rwo rupfu rwawe dusome mu rwa rwandiko twababwiye Abatesalonike ku rwandiko rwa kabiri ibice bibiri umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11 turasoma twihuta haravuze ngo turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranizwaho kwacu kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge naho mwamubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukiye koko ruvuye kuri twe bihamye ku munsi umwami wacu amaze gusohora ntihakagire umuntu uboshye uburyo bwose kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutarabanje kubaho kandi urya munyabugome atarishurwa ariwe mwana we kurimbuka ni umubisha wishyira hejuru cyitwa Imana cyose cyangwa gisengwa kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana gatanu ntimuzi yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe kandi none muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho nibwo wa mugome azahishurwa uw'umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa ku barimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe nicyo gituma Imana izaboheza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma kugira ngo abatizeye by'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka
Tusomere mu rwandiko rwa Yohana rwa mbere ibice bino murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Haravuze ngo bakundwa, ntimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'inyoma benshi badutse bakaza mu isi. Iki abaje kibamenyesha umwuka w'Imana. Umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri ni wavuye ku Mana, ariko umwuka wose utavuga Yesu cyo avuye ku Mana ahubwo ni umwuka wa Antikristo, uwo mwumvise ko uzaza kandi none umaze kugera mwize. Urumva, uwo mwuka mwumvise kuzaza kandi none umaze kugera mwize. Nuvuga ngo kugeza uyu munsi rero harimo gukora umwuka wa Antikristo wageze mwize, kandi uyu mwuka Antikristo ari gukoresha umwuka we mu buryo bw'amayoberane. Niko Pawulo avuze ngo niki kibuza Antikristo kuza ngo agaragare, bivuze ngo kugaragara ko byanga byakunda zagaragara. Niko Pawulo avuze, nimwibuka yuko nababwiye ibyo nyiri kumwe namwe, ngo kandi none muzi yuko kimubuza kuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye. Urumva ko Antikristo arahari kandi agomba kuzahishurwa. Byanga byakunda zagaragara, kandi Pawulo arongera avuga ngo kugira ngo azahishurwe nuko umubuza agomba kubanza gakurwaho, ngo namara gukurwaho nibwo wa mugoma azahishurwa, ngo ariwe umwami Yesu azicisha umwuka uvuye mu kanwa ke akamutsembesha ukuboneka ko kuza kwe. Nono Pawulo ku murongo wa cyenda w'iki gice cya kabiri rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa kabiri, ahise agaragaza imikorere ya Antikristo, uburyo umwuka uri gukora muri iki gihe. Twibukiranye ibintu bitatu ari kwifashisha uburyo ari gukora muri iki gihe. Icya mbere twabonye ko yicaga. Muri iki gihe ari gukora ati noneho aracyica? Oya, ntabwo yica, ahubwo noneho ari kwica mu buryo bw'umwuka, ntabwo ari kwica mu buryo bw'umubiri. Arica mu buryo bw'umwuka yifashishije iki? Icya kabiri aba ari gukorana nabo ni bande? Icya gatatu ni ze ntwaro ari kwifashisha. Ni ukuvuga ngo kugeza uyu munsi uburyo ari gukora noneho ntabwo ari kwica nk'uko mbere yicaga mu ruhande rw'umubiri, noneho ubu ari kwica mu buryo bw'umwuka. Aba ari gukorana nabo n'ubundi ni abayobozi b'amadini, yaba ya gipagani yaba aya gikristo hano mu isi. Niyo mpamvu duba tubwira abantu ngo yemwe Bibiliya iravuga ngo nimusohoke muri Babuloni, ariko abantu ntibumva. Hari amadini menshi yashinzwe ya gikristo ari hano mu isi, Satani ari gukoresha ku rwego rukomeye. Hariho n'amadini ya gipagani duhereye nko ku Abayisilamu, Ababuranamu, Abatimwe do Jehova. Impamvu zita ya gipagani ni uko uburyo twemera Kristo bose ko bamwemera. Hakaza kiza gatulika ikorana n'imyuka mibi, hakaza noneho n'idini y'aba orthodoxi y'iburasirazuba nabo benda kumera nk'abakatulike, hakaza aya madini yandi yo mu bihugu bya Aziya, hinduzme, budizme, aya madini yose gipagani. Niyo mpamvu mu bihugu bya Aziya iyo ushatse kuzana iyobokamana rya nyaryo baguca mu muryango bakanakwica. Noneho ubu Antikristo aba ari kwifashisha, aba ari gukorana nabo n'abayobozi bahagarariye amadini ya gikristo benshi ku isi, benshi n'abahagarariye amadini atari aya gikristo bari hano ku isi, ndetse n'abanyapolitike, abayobozi b'ibihugu. Urugero nabaha, ubutumwa bukomeza kubwirwa abantu, imiburo ikomeje gutangwa hirya no hino cyane. Imana yemeye ko none ivuga butumwa rikomeretse kuri social media, cyane kuri YouTube. Turavuga, hari abandi bavuga,
aho tugaragaza isi uburyo iri guhungabana igeze kure ikiremwa muntu kigezaho intwari takinyinyiriwe ubu muri isi tubona iyobowe n'itsinda ry'abantu ritoya cyane ariwe twita ngo ni nyamaswa abantu iryo tsinda rikaba rikubiyemo imiryango ikomeye yiyemeje neza gukorana na Satani ku mugaragaro aribo ba Freemason twabonye ko umuryango wa Freemason ugizwe n'imiryango 36 kandi ba Freemason bakorera ahantu hose mu nzego zose mwiyobokamana barimo muri politiki barimo kahantu na hamwe batari mu butegetsi hose hakaza noneho umuryango wa Illuminati abanyabwenge injijuke z'ubwenge bw'isi bwa kidayimoni zahuguwe n'impamvu bitwa ngo nabatwaye urumuri rwa Lusiferi bita ngo nabatwaye urumuri ariko urwo rumuri bafite n'uruwe n'urwa Lusiferi urwo rumuri ni iki n'ubwo bwenge bwa kidayimoni bahawe bagenda bakwiza haba mu nzego barimo z'ubuyobozi bw'isi ndetse no mu nzego z'iyobokamana bakagenda batanga ubwo bwenge ari rwo rumuri bahawe na Satani bwenge bw'isi ubwenge bwa kidayimoni butuma abantu barimbuka butuma abantu kubaha Imana ahubwo barushaho kuba babi bakiringira ubwenge bw'isi nk'iyi siyansi tubona siyansi yisha abantu benshi filozofi ibi byose twiga by'ubwenge bw'isi Illuminati rero ni umuryango ukomeye w'agace gatoya k'abanyabwenge bajijutse bakwiriye mu nzego zose zo ku isi kandi hose barimo no muri politiki no miyoboro kamana hakaza bitwa ngo ni abajezuwiti abajezuwiti ni abasirikare igisirikare cya kiliziya gatolika cyashyizweho mu buryo kuza kurwanya iyobokamana rya giprotestani mu gihe Martin Luther yazanaga icyo bita reforme de l'eglise amaze kwerekana uburyo kiliziya gatolika yayobye hanyuma rero kiliziya gatolika itangiza umuryango w'abajezuwiti ngo barwanirira amategeko ya kiliziya gatolika ariko ari mu buryo kuza kuzimya ubukristo bwo mu giprotestani abonaho bari hose bashinze amadini binjira no mu yandi madini yitwa ngo na gipandekoti bagahora bazana inyigisho zipfuye bakagira abanyabwenge ku buryo babimika bamwe bakabayoboza abandi bakaba bapasiri ariko bakazana inyigisho zikomeza kujijisha abantu hakaza bitwa ngo ni abaroze kuruwa hakaza noneho igikoresho cyabo noneho bifashishije aricyo twabonye ubushize gipresenta ubutegetsi bwa Antikristo mu kuyobora isi yose aricyo cyitwa umuryango w'abibumbye ONI icyo nicyo gikoresho noneho bafashe noneho bakoreramo ibyabo byose nicyo batuma nicyo bifashisha mu kuyobora isi mu guteza intambara mu isi mu guteza amakimbirane mu gusahura ibindi bihugu ni icyo gikoresho abantu rero babona intambara iri hagati ya Ukraine n'Uburusiya ati ni ibisanzwe reka mbabwire nta kintu na kimwe muri politike kijya kibaho nk'impanuka niyo kibayeho muri ubwo buryo nk'impanuka uko niko kiba cyarateguwe ngo kibeho muri ubwo buryo iri jambo ryavuzwe na perezida 43 wa Amerika nta kintu na kimwe kibaho muri politike nk'impanuka izi ntambara mubona mu isi ziba zateguwe niyo miryango iyi ntambara mubona iri hagati ya Ukraine n'Uburusiya ni intambara ije ikurikirana n'iki cyago kimaze igihe cyitwa coronavirus COVID-19 baragiteguye barakizana kubera inyungu zabo bashaka kugeraho ni kubereka imikorere ya Antikristo muri iki gihe cya kabiri turimo
binyuze no muri politique. Yesu hari ibimenyetso yatanze ubwo intumwa zamubazaga ngo tubwire ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe. Mu bimenyetso Yesu yatanze, icyambere yavuze abigisha b'ibinyoma n'abahanuzi b'ibinyoma, ariko dusomye hari Yohana arimo aravuga ko mu isi bagomba kuza kandi abo ngabo bakaba aribo bazaba bayobowe n'umwuka wa Antikristo nk'uko byahaniwe ko bagomba kuza mu isi. Icya kabiri yavuze intambara, nimuhaze intambara. Ntago intambara zose tubona mu isi nta zindi dutegereje Yesu yavuze zizabaho, kandi ntago zizasohozwa n'ibindi bintu bitari abantu. Iyi miryango tuvuze ikora Satani mu ibanga, ikorera mu mwijima, ni nayo itegura ikintu cyitwa intambara mu isi, igategura indwara mu isi, kandi izi ndwara Yesu yarazihanuye tukabona tukayanywa ibisanzwe. Bashoje icya mbere cyitwa indwara ya coronavirus, ibyo bashaka babigezeho, bamaje gukingira abantu, binjije amafaranga menshi, kandi bagiye kwica abantu benshi. Ntabwo mwabyumvise ko abantu benshi barimo kurwara iyi ndwara yaje y'inkende y'ibibembe iri gufata cyane abantu bikingije inkingo eshatu, kandi intego yabo nuko mu byo bagiye bategura nuko bategura ko bagomba kubaho itegeko rishya rigenga isi, isi igashyirwa kuri gahunda nshya, ubuyobozi bushya. Ibyo byose rero byo gushaka gushyiraho itegeko rishya rigenga isi, mushyiraho gahunda nshya, mushyiraho ubutegetsi bushyashya, uburyo bw'imiyoborere mishya y'isi, bateguyemo n'icyorezo cya coronavirus. Icyo kivuyeho bahise bakurikizaho ikintu cyitwa intambara hagati ya Ukraine n'Uburusiya, bahita bafunga ibintu byose, bafunze ibirebana n'ingufu, lisansi, peteroli, mazutu, gaz, byose barabifunze kugira ngo bakanire ibihugu byo mu isi iterambere ryabo rise nk'irisubira inyuma. Ikindi bafunze imiyoboro y'inzira y'ibyo kurya, kurabona nka Amerika yahagaritse ibintu byose, Uburusiya bwa savingaga mu bihugu by'Uburayi kugira ngo abaturage nabo bicwe n'inzara. Ibyo byose ni uburyo bwa Antikristo muri iki gihe cy'amayoberane. Twebwe ntago tumenya niba ari Antikristo uri gukora, kandi ni Antikristo uri gukora mu buryo gushaka koroganiza abantu bose ngo abashyire kuri linye imwe, abashe kubayobora neza, kandi ahatumbiriye n'itorero rya Kristo. Kuko itorero rya Kristo niryo ririmo kugaragaza gukiranuka kw'Imana, kwera kw'Imana ngo abantu babashe kuba mu buzima bwo kwezwa, batazarimburanwa na Satani, kuko Satani we agomba kurimbuka byanga byakunda, we byararangiye nta mbabazi ateze. Satani we rero akoresha uburyo bushoboka bwose mu kurwanya abari mu isi, ariko cyane atumbiriye itorero. Kandi iyo tuvuze itorero tuba tuvuze wowe witirirwa izina rya Yesu uvuga ngo warizeye, niba ugipfundapfundikanya mu by'agakiza ukaba utazi iyo uva n'iyo ujya, ufite ibyago kubona ubugingo bizakugora. Iri tsinda rero ry'agatsiko k'abantu bakeya ariwo twita inyamaswa abantu, icya mbere nibo batunganya politics z'ibihugu byo mu isi, nibo batunganya politike z'ibihugu byose byo mu isi. Icya kabiri nibo bagenzura ubukungu bw'isi. Icya gatatu nibo batanga icyerekezo cy'ubuzima. Icya kane nibo bakiza kandi bakica uwo bashatse wese iyo atagendanye na gahunda zabo. Ako ni kagatsiko k'iyo miryango y'abantu bakeya bafite isi mu biganza byabo, ariko kari gukoreshwa n'umwuka wa Antikristo. Abo nibo bategura intambara mu isi, kandi intambara aho yageze
hakurikiraho inzara, kandi aho inzara igeze hakurikiraho indwara z'ibyorezo. Iyo rero batateguye intambara, bategura indwara z'ibyorezo. Niyo mpamvu twatuvuze ngo nta kintu na kimwe kibaho gitunguranye muri politiki. Niyo kibayeho muri ubwo buryo nk'igitunguranye, kuko niko biba byateguwe ngo kibeho. Rero intambara mubona mu isi ni politiki z'iyo miryango z'ubwo butegetsi. Inzara tubona mu isi ni politiki yabo, ibyo bashaka kugeraho. Indwara z'ibyorezo murabizi ko bamaze gutegura ko kugeza muri 2050 bamaze gupfa abantu bagira muri miliyari byibuza 3. Ibyo barabicisha mu ndwara bategura, barangiza bagategura inkingo kugira ngo babone uko bazikingira abantu babice. Uwo ni umugambi wa Antikristo mu ntego yo kuvuga ngo aba bantu nibatinda mu isi tuzashiduka basobanukiwe uwo Yesu waje mu isi, reka tubice bakindagurike bapfe barimbutse. Icya kabiri, reka twice n'aba bitwa ngo n'abakristo tubafatiranyirize mu buzima bubabaje, biganyire bihebe, babe mu ishidikanya mana ryo kumva ko nta mana ihari, nabo nibapfa bapfe barimbutse. Nguko ko Antikristo arimo kwifashisha aba bantu bitwa inyamaswa bantu bari hano muri iyi si mu kurwanya itoro rya Kristo, ariko kurwanya Kristo. Iyo batuburiye mu ntambara baduteza indwara, iyi indwara zivuyeho baduteza inzara. Kandi aho hose niko abantu benshi bapfa, bagapfa batamenya umwami Yesu, bagapfa batamenya umukiza. Ni nako abandi nabo baheranwa n'ubwihebe kubw'ubuzima bubagoye, bakarimbukira mu maganya y'iyi si. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 21 umurongo wa 34 kugeza 36, Yesu aha yavuzemo ibintu bitatu bikomeye bizarimbuza abantu. Yaravuze ngo ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyisi. Uwo munsi ukazabatungura, kuko uzatungura abantu bose bo mu isi yose umeze nk'umutego. Ngo nuko rero mujye mu maso musenga imisi yose kugira ngo mubone uko mubasha kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Avuze ibintu bitatu: murinde imitima yanyu ye kuremererwa icya mbere n'ivutu, icya kabiri no gusinda, icya gatatu n'amaganya y'isi. Intego Satani ukabizi neza ko amaganya ashobora kurimbuza abantu, arakoresha iyi miryango uyu mwuka wa Kristo ukajyamo ukabakoresha, bagateza ikintu cyitwa intambara mu bihugu, ibihugu abaturage bagasubiranamo bakicana, cyangwa se igihugu kigatera ikindi bikarwana. Uko Yesu yavuze ngo ubwami buzatera ubundi bwami, ishyanga ritera irindi shyanga, bagahangana kandi ari abavandimwe, ari ibihugu by'abaturanyi. Uko bari guhangana, twabonye ko iyi ntambara ije ahantu hakurikiraho inzara, kuko abantu ntibongera guhinga, nta bikorwa byongera gukorwa. Kandi inzara iyo yagezeho hakurikiraho indwara z'ibyorezo, kuko ubuvuzi nta mbaraga waba ugifite. Hari n'igihe n'abavuraga nabo baba bapfuye. Kandi ikindi, kuko abantu bari kurya indyo mbi irimo umwanda, batoragura, indwara ziba nyinshi no kuvura bikanga. Narabibonye mu ntambara muri 1994, abantu benshi barapfuye bishwe n'ikintu cyitwa macinya, bishwe n'ikintu bita diare, bishwe n'ikintu bita korera. Kabona umuntu agiye ariya arasutamye arimo gukwisayidira akabaguyeho ngaho kubera amazi ahise amushiramo.
icyo rero satani aragishaka kuko niba ibihugu birwanye ntaterambere rihari abantu barapfuye bamwe bapfa barimbutse abandi bishwe n'inzara kwiganyira kurabafashe bagiye kwiba bagiye gusahura bagiye kwiga imitwe yo kubaho ubukristo baraburambitse abandi bo nubwo badakijijwe nubwo ababwiriza ngo apfe gukizwa kuko n'ubundi ubuzima burabagoye ikindi indwara z'ibyoza zikurikiyeho abantu barihebye basigaye bavuga ariko mana kuki wemeye ko ibi bibaho ubundi buriho yaba wari imana iriho ntabwo ari kwemera ko mbura abavandimwe banjye iyaba wari imana iriho ntabwo ari kwemera ko mbura ababyeyi banjye ngo mpinduke impfubyi iyaba wari imana iriho ntabwo ari kwemera yuko mpinduke umupfakazi umuntu gukizwa no gushaka imana agahita abivamo iyo niyo ntego ya antikristo mu gukomeza kwifashisha ubutegetsi bwa politike z'ibihugu byo mu isi mu kugira ngo arimbuze abantu benshi turi kusanganya amasomo ngo antikristo mu mikorere ye mu gihe cya kabiri ari cyo gihe cy'imikorere mu buryo bw'amayoberane izi ntambara arateza mu isi yifashishije imiryango yiyemeje gutanga ubugingo bwayo ikuzimu ariko intego ni uko abantu bahera mu makuba mu byago mu buzima bugoye kugira ngo bapfe bihebye bavuga ngo nta mana ibaho yaba ihari ntabwo yakabaye duhura n'ibibi byago ni ukuvuga ngo intego ya satani rero ni uko ateza intambara mu isi yifashishije imiryango ikorera mu ibanga abafirimaso abaroze kuruwa abajezuwiti abayiriminati igikoresho cyose bibumbiyemo cyitwa umuryango w'abibumbye baraca mu iyobokamana ry'amadini yose ari hano muri iyi si umuntu agatangira avuga ngo ashinze itorero bikarangira noneho ubwo atagikorera imana afite undi mwuka w'inzara n'inyota y'amafaranga ubundi bagashinga amadini ya gipagani yiyemeje ko gishinga inshingo z'ibinyoma aho niho barimo baraca iyo baburiyeyo baraca mu guteza intambara mu bihugu bigahangana bikarwana ubundi izo ntambara zikaza n'inzara ibikorwa byose bigahagarara hanyuma inzara igatera mu bantu hagakurikiraho indwara z'ibyorezo ubundi kera kwa muganga hari kwabanguka ngo utabare none uyu munsi hasigaye harahindutse kwabanguka nyagukize iyo yose ni strategi ya antikristo kugira ngo abone uko arimbura abantu benshi aha twa turi gusobanura imikorere ya antikristo mu gihe cya kabiri noneho yifashishije abanyamadini ndetse n'inyigisho z'ibinyoma muri iyi mikorere ya antikristo mu gihe cya kabiri ifasha abanyapolitike ndetse n'iyi miryango ikorera mu ibanga ikorana na satani baraca mu buryo bwinshi bwo kugira ngo banduze abantu barimbuke ku buryo bategura bari gutegura ibindi cyane byo kugira ngo abantu bandure mu mitima murabona iyi ndwara ya corona virus iri kugenda ituza ariko bakaba bari gutegura ibindi ariyo mpamvu bashyize iki kintu cyitwa ngo ni new world order uburyo gushaka gushyira itegeko rishya riyoboye isi ibintu byose bakabihindura bikajya kuri indi tegeko bigenderaho ubutegetsi bw'ibihugu byo mu isi bikagendera ku itegeko rishya bashyizeho ejo nabyumvise perezida wa amerika Biden yarabisobanuye neza yasobanuye yuko hari miliyoni zigeze muri esheshatu z'abantu bapfuye kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi na gatandatu kugeza mu gihumbi magana cyenda na mirongo ine na gatandatu aravuga ati rero nyuma yaho twashyizeho itegeko rishya riyobora isi kandi iyo ryari riyoboye isi muri iki gihe ariko kubera ko isi imaze guhinduka tugomba gushyiraho irindi tegeko rishya rigenga isi nanone iteka ryose iyo bagiye gutora itegeko rishya riyoboye isi ni uko hagomba kubaho ikintu cyitwa gupfa kw'abantu benshi n'impinduka nyinshi niyo mpamvu umuntu aba abanje kurema iki cyago cya corona virus benshi kirabica abandi baterwa ibishinge ibi bishinge babateye nibyo bigiye kumara abantu ariko kubera ko hari icyo bashaka guhindura mu isi uwo ni antikristo urimo urakora icyitonderwa bene data muri iki gihe cy'amayoberane y'imikorere ya antikristo aricyo gihe twababwiye gikomeye kurenza ikindi gihe cyose niho abantu benshi bazandura kuko twabonye ko ahangaha noneho ntabwo ari kwica abantu mu buryo bw'umubiri ahubwo arabica mu buryo bw'umwuka akoresheje inzira zose zishoboka ngira ngo mwumvishe aka kantu karimo karaza kamaze kugira ibihugu bimwe kagira bakitwa microchip microchip ni abantu ntibaramenya agaciro ifite ku kiremwa muntu mu birebana no kurimbuza umuntu abantu baracyabifata kuko bize ubwenge bw'isi siyansi niwo wamubwira ngo siyansi iramara abantu
ngo ni uburyo bw'iterambere information technology nicyo ngo kaje gufasha abantu iterambere rigezweho aka kantu bazanye nakantu kabafasha gukontrola ibitekerezo by'umuntu nokuvuga ngo niba bakora no mukanti Kristo ubumenyi bwose bazana mwisi Antikristo yavuga ati mugende mukora aka kantu akabere ku buryo gakorwa akabohereza nibindi biremwa by'imyuka biva mu yandi masi bikaza kubafasha kugakora kumbi gaherekejwe n'imbaraga za Satani zigiye kurimbuza abantu benshi microchip niba yishyiramo kuko ari abantu batangiye kuyishyirwamo kwigushyiramo bizabafasha kuyobora intekerezo zabo hari umuntu nge numvise baherutse kugashyiramo umu mama agiye kwivuza mu Bufaransa wo mu gihugu cya Senegal bakamushyizemo ntiyamenye ko bakamushyizemo araza ageze mu gihugu cye afatwa n'irari rirenze akajya afata ibita akaba ari byo yikoresha yikinisha akora imibonano akumva ntanyurwa agezeho biramwangiza ashaka abagabo akajya kubizanira niyumva ntanyurwa kugeza ubwo yatabaje kugira ngo abantu bamufashe asubizwa mu Faransa microchip ntabwo ari yombi mu kurimbuza abantu ahubwo ibyo bayikoreramo bagukontrola nibyo bibi bizatuma urimbuka abantu twababwira ngo bene data murabona ikoranabuhanga rimo riraza muryitondere yemwe dore izi ngingo nabwo mubanze mwitonde ntagarupfa kwihuta ngo ngahubwo mwebwe mubivuga nimwe mwayobye ngo tugomba kumvira n'abatuyobora ntawo ariko ntawo ngakumvira bamuyobora ariko iyo haje mu kintu gishobora gutuma uri ubura n'ubugingo wakwemera ahubwo ugasuzugura abakuyobora twabonye amagambo yanditse mu byayishuwe ibice 13 kuva ku murongo wa 16 havuga ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abo mutendezo n'abimbata gushyirwa kimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo wareba iki gihe twari duhagazemo kirebana n'urukingo rwa coronavirus ukabona ishusho niyo twicayemo abantu ngariko ngo Yesu yaravuze ngo ntituzatinya icyica umubiri ngariko ngo ubugingo bugakomeza kubaho ngo niba ashaka abatwica umubiri ngariko ubugingo bwacu buzarokoke abandi ngo ariko Yesu yaravuze ngo nitunywa n'ikintu cyose cyica nacyo kizadutwara we wabona umwobo uri hariya cyangwa ukabona umuriro kandi uzi ko umuriro ukwica ukagenda ukawinjiramo Bibiliya iratanga umucyo uragaragaza ikibazo gihari uburyo ubuhanuzi burimo burasohora abantu ntibabyitayeho turi ku kintu cyitwa imikorere ya Antikristo mu buryo bw'amayoberane abantu benshi n'ubu ntibarasobanukirwa ikirebana n'umubare 666 uburyo uzakoreshwa uburyo uzashyirwa ku bantu kugeza ubwo n'amadini amwe cyane nk'abadivantisi nkunda kuhagaruka kuko ibintu byabo byose hari ibintu byinshi bagaruka bakabishyira mu mubiri ariko byagera nanone ku birebana na Antikristo bakabona kubishyira mu mwuka cyane kurenza uko babishyira no mu mubiri hari abanze gufata indangamuntu ngo ni umubare 666 hari abanze gufata ikarita ya IBM ngo ni umubare 666 hari n'ababona umupira wanditseho 666 ku isoko akaba atawambara ati uyu ni Antikristo hari ibikorwa byinshi abantu bagiye banga bavuga ngo ni umubare 666 ariko uyu mubare ubundi uzashyirwa ku bantu gute bizagenda gute ubuse gushobora gusanga hafi benshi warabagezeho dushingiye kuri aya magambo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abo mudendezo n'abimbata gushyirwa kimenye ku kiganza cy'iburyo iyo nyamaswa ivuzwe ni iyihe ni umuryango w'abibye ko niwe woroganiza ibintu byose iriya miryango ikora mu ibanga twabonye iba yateguye n'uno muryango w'umujyu kagenda utanga amabwiriza kuri buri gihugu cyose kiri mu isi bakagenderaho niyo mpamvu mubona bakoze rwa rukingo ejo bundi bategeka ibihugu byose kwikingiza uyu mubare uzashyirwa ku bantu gute turi ku kintu cyitwa imikorere ya Antikristo mu gihe cya kabiri ariko mu buryo bw'amayoberane ntabwo uyu mubare uzashyirwa ku bantu ku mugaragaro kuko batubwiye ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga
uyu mubare tugomba kubanza kumenya icyo isobanura. Ubundi uyu mubare 636 usobanura iki? Uyu mubare 636 ni ikirangantego cya Satani. Kuri uyu muntu ashinga kampani yarangiza akashyira ikirangantego kigaragaza cyangwa se gisobanura kampani, niko Satani nawe afite ikirangantego kimuranga. Icyo kirangantego ni ikihe? Ni 666. Iki kirangantego Imana ikakigaragaza nanone ku nyamaswa, ari wo muryango w'abibumbye. Umuryango w'abibumbye tubibutse ko uhuriyemo na ya madini yose, cyane nka bya bihugu 10 mu muryango w'abibumbye, ari ya mahembe 10 avuga kuri ya nyamaswa uzamuka iva mu nyanja mu byaheshwa 13. Harimo Amerika, Ubwongereza, Ubufaransa, Uburusiya, Ubushinwa, Ubutaliyani, ariyo Roma nyine. Ubwo ni kizaga turi kurumva ko Ubutaliyani bwicayemo, Ubuyapani, Ubudage, Espagne ndetse na Canada. Ibi bihugu ibigeze ku 10. Mwumvise ko n'Ubutaliyani burimo, kandi ari ibihugu bifite intebe zihoraho mu muryango w'abibumbye. Bivuye ngo rero n'ubundi Roma nayo iri muri cya gishushanyo cy'inyamaswa ibarizwamo, kuko oni twabonye ko ari igishushanyo cy'ubutegetsi bwa Antikristo buzayobora isi yose. Uyu muryango w'amatora ya Gikristo ukorera muri Amerika nawo ugengwa cyangwa uyoborwa n'umuryango w'abibumbye. Ni ukuvuga ngo bagomba kugendera ku byo wabwiye, n'abayobozi bahagarariye uwo muryango bari muri UN, bari mu muryango w'abibumbye. Rero 636 ni ikirangantego cya Satani mu buryo bugaragaza ko Satani yanduye umuntu wese wanduye kugera ku rwego rwo kutababarirwa. Imana imugaragazaho ikimenyetso cyangwa se ikirangantego cy'umubare 636. Rero umubare 636 ni ikirangantego cya Satani kiranga uwo ari we, ko yanduye yanduye adateze kuzababarirwa n'Imana, imbabazi zamuvuyeho. Hanyuma igituma uyu mubare wongera kugaruka nanone ukoreshwa n'inyamaswa, ari bwo butegetsi bw'isi buhagarariwe n'umuryango w'abibumbye, kandi uwo muryango w'abibumbye nawo ukaba uhagarariye ubutegetsi bwa Antikristo bwo kuzayobora isi yose. Nuko uyu muryango ibintu byose ukora ni ibituma abantu benshi biyanduza ngo bahumane bazarimbuke. Niyo mpamvu bigaragara ari wo noneho uri gukoresha ikimenyetso. Intambara bateza mu isi, ibyago, inzara, amakuba, gusopanya ibihugu, gushyiraho iyobokamana uwumva ridahuye neza n'ubukristo, ibyo byose biragaragaza ko koko ari bo bari gukoresha ikimenyetso cya Satani cya 633, uburyo bwo kugira ngo abantu bandure bazarimbuke, bazabure ubugingo buhoraho. Rero uyu mubare ntabwo ari iki kizaterwa ku bantu, ahubwo uyu mubare usobanura ubwandure, kwandura bukabije, kudateze kwarirwa n'Imana. Kubera iki Imana avuze ngo uzashyirwa ku gahanga, uzashyirwa ku ruhanga no kukiganza cy'iburyo? Tuzi ko kubaho kw'iburyo ari ko gukora imirimo yose. Ibintu byose umuntu abonye abyakira binyuze aha ngaha, nyuma bikajya bikazasoza bibikwa aha ngaha, niho habika ibintu byose wabonye. Reka dusome mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice 11 umurongo wa 18. Haravuze ngo, nuko mubika ayo magambo yanjye mu mitima yanyu no mu bugingo bwanyu, muyahambire ku maboko yanyu ababere ikimenyetso, muyashyire mu mpaga zanyu hagati y'amaso yanyu. Uyu murongo urakomeye cyane. Nuko mubika ayo magambo yanjye mu mitima yanyu no mu bugingo bwanyu, muyahambire ku maboko yanyu ababere ikimenyetso, muyashyire mu mpaga zanyu hagati y'amaso yanyu. Ikimenyetso cy'inyamaswa ngo kizashyirwa ku bantu mu kiganza cy'iburyo ndetse no ku gahanga. None Imana nayibwiye Abisirayeli ngo mubike amagambo yanjye mu mitima yanyu no mu bugingo, ubundi muyahambire ku maboko yanyu ababere ikimenyetso, kandi muyashyire mu mpanga zanyu hagati y'amaso yanyu. Ibi Imana yari ivuze byabishatse gusobanura iki? Bisobanuye ngo uko umuntu abika ijambo ryayo mu ruhanga rikajya mu ntekerezo ze, birangiza iryo jambo
riyoboye amaboko ye gukora ibikorwa byiza. Kandi impamvu hazi ko kwiburyo no kuko kwiburyo ariko gukora imirimo yose. Uko Satani ari gushyiraho abantu ikimenyetso cye kinyamaswa binyuze mu kiganza cy'iburyo no mu ruhanga, ubwo bivuga ngo ni inyigisho, ni imikorere yose ya Antikristo binyuze mu nyigisho abantu bakira bakabibika mu mpanga zabo bikabatera no gukora ibikorwa bibi. Uko niko gushyirwa ikimenyetso mu ruhanga cyangwa se mu kuboko kw'iburyo. Imana nayo iravuga ngo nimubika amagambo yanjye mu mitima yanyu no mu bugingo, muyahambire ku maboko yanyu kugira ngo ababere ikimenyetso, ubundi mushyire mu mpanga zanyu hagati y'amaso yanyu. Uko abantu barushaho kwiyegurira mu kwiga ijambo ry'Imana no kurimenya, niko bari gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo. Kandi uko nyine akomeza kubajyamo ari menshi, niko ayobora n'ibikorwa byabo bagakora ibikorwa byiza, ariyo yitwa imirimo yo gukiranuka yabera. Uko niko gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga no mu kiganza. Kandi uko abantu barushaho kwiyegurira kwiga inyigisho zose za gipagani ziturutse iyo ngiy'ubukuru muri ya miryango, ibihugu byose bigakomeza kwakira amabwiriza n'amategeko aturutse aho hejuru. Kandi niyo ntego ya Kristo, niyo mpamvu yubatse ibintu ashyira agatsiko k'abantu bake bahabwa amabwiriza yose, kandi agaha ububasha, agaha ubwenge bw'isi, agaha ubutunzi bwose, amafaranga yose n'ayabo. Noneho nibo bagenzura ibihugu byose byo mu isi, bashyiraho nabo ikintu cyitwa noneho igikoresho bifasha cyitwa umuryango w'abibumbye, aricyo gikontorora bwa butegetsi bw'ibihugu za politike z'ibihugu, kikagenzura ubukungu, kikagenzura ubuzima bw'abantu, kugira ngo bajye batanga amabwiriza yose ahita agera mu bihugu, ibihugu nabyo bitanga ayo mabwiriza mu baturage bayo, bigira no ku bantu bari mu iyobokamana bagendere kuri ayo mategeko, bitume rero bandura ariko biturutse kuri ya nyamaswa. Ubwo niko gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga, niko gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo. Kuko ibyo batubwiye tukabyakira tukabyemera nk'ukuri, turabishyira hehe mu bikorwa. Ubwo rero turimo turandura imbere y'Imana, twashyizweho ikimenyetso cy'umubare 636 byarangiye. Kandi kuko tutazi umunsi cyangwa igihe se azazira, ubwo igihe cyose yazira tutihanye turarimboka. Nguko kinyamaswa rero hano batubwiye ngo itera bose, aboroje n'abakomeye, abatunze n'abakene, ab'umudendezo n'abimbata, gushyirwa kimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, ngo kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda. Abantu benshi n'uyu munsi ntibasobanukirwa iby'uyu mubare, ariko ukurikije nk'aya magambo tuganiriye, biragaragara yuko abantu benshi bashobora kuba barashyizweho ikimenyetso batabizi. Wari uzi ko bashobora kugutera urushinge bakagushyiramo ayo mazi, kandi ayo mazi arashobora kuguteza ikintu cyitwa irari cyo mu rwego rwo hejuru. Ntabwo kuba ufite uyu mubare wanditse ku ikare tugendana cyangwa ku ndangamuntu cyangwa kuri IBM bivuze ngo warimbutse, kuko uyu mubare ugira impact ku buzima bw'umuntu ari we wabigizemo uruhare. Niyo mpamvu bagutera urukingo rw'amazi rwakugeramo rukakwakamo rukaguteza irari, ku buryo ushobora kurara ku munsi wumva nibuze uryamanye nk'abagabo 4 cyangwa 5 cyangwa abagore 10. Ni wowe uri kubigiramo uruhare, ariko bitewe n'urukingo baguteye. Abantu bakavuga ngo rero ngo urukingo ngo n'ahantu ruhuriye ngo n'ubugingo bw'umuntu, ngo ubuse ngo bya bihuriye ngo n'ubugingo, ngo wenda ngo bishobora kwica umubiri ariko ngo ntacyo byatwara ubugingo. Waye none se niba umuntu bashobora kumutera urukingo bakamuhindura umusazi agasara, hari umusazi wabonye wabaho mu buzima bwo gukiranuka no kubaha Imana? Niba abantu bageze ku rwego kuba bavuga ngo uyu muntu umutera urukingo mu musazi, umutera urukingo mu musinzirize, umutera urukingo mu muhindura inzanga ye kuzonya kugira ibitekerezo bizima, kuki batagutera urukingo ruguteza umujinya utazigera ushira, ku buryo uzaza uvugana n'umuntu ukawushinzwe kumwisha? Nose abica bazajya mu ijuru. Kuki batagutera urukingo rutuma
ugira ry'ubusambanye kugeza ubwo wumva ko ugomba gusambana n'abantu bikarenga gusambana n'abantu gasambana n'inyamaswa wagera none ugafata ibiteka ari byuzaza wisambanisha cyangwa se ukajya guhiga inyamaswa za buri munsi ngo muryamane ubwo se ubugingo bwawe buracyahagazira kuvuga ngo wenda birafata umubiri gusa ariko ubugingo burokoke ubugingo bwawe nabwo bwarembutse ko ni wowe uri kugira uruhare rwo gukora ibyaha kandi tubonye ko uyu mubare bisobanura ubwandure ni ikimenyetso kiranga satani ko yanduye nawe yo wanduye uhita ugaragarwaho iki kimenyetso cy'uyu mubare uyu mubare wakugezeho aha rero ni ahantu ho kumenya buri wese akahamenya kandi aya mategeko avi iyo ngiyo hejuru ntabwo twe tuba tuzi impamvu bene data ndi kubereka imikorere ya Antikristo mu buryo bw'amayoberane mu gihe cya kabiri turimo ari gukoramo agatsiko gatoya k'abantu bakeya k'inyamaswa abantu kayoboye isi ako niko kagenzura politike z'ibihugu byo mu isi kandi ako niko kagenzura ubukungu bw'isi kandi ako niko gatanga icyerekezo cy'ubuzima ako niko gakiza cyangwa kakica umuntu wese gashatse bitewe n'uko yanze kuyoboka imigambi yako iriya miryango tubabwiye barakora virus bakayohereza bangiza bagategura inkingo kugira ngo bice abantu urwo rukingo rwo bashobora kurutegura ari satani abwiye ati murukore gutya mushire mibi mujye gukingira abantu kumbi ntego ari ukugira ngo abantu nyine bo bishore mu gukora ibyaha aribo babigizemo uruhare kandi biraturuka mu kubanza kwigishwa nyine ukabanza kwigishwa ubwiza bw'urukingo urumva uri kubyakira ahandi mu gahanga uri kubyakira mu bwonko bwawe bamara kubikubwira bakubwira ati kandi uzanabisinyira ukafata kwa kuboko kw'iburyo ukajya kubisinyira kandi nanone nini bamara kubigushyiramo bikaguteza gukora bya byaha bizaturuka mu bitekerezo ugira iryo rari cyangwa ugira uwo mujinya kandi nujya gukora bya bindi bwa busambanyi cyangwa ubwicanyi ni uko ku buryo kuzakuri kubikora ni mpamvu Bibiliya yavuze ngo uwo mubare ugomba gushyirwa ku gahanga cyangwa se ku kiganza cy'iburyo nshuti z'Imana imikorere ya Antikristo muri iki gihe cya kabiri turimo batubwiye ngo ni mu buryo bw'amayoberane abantu benshi bakagira ngo ni impuhwe bari kugirirwa kubera ko ngo bazanye umuti ngo gukiza abantu ngo indwara ariko ari uburyo bwo kugira ngo abantu barimbuke rero ubu buryo nababwiye natangiye mabwira ngo nibwo buryo bukomeye bw'amayoberane ni ibintu biza bisa nkaho bije kutugira neza ariko ari bije kutwica barateza intambara mu gihugu bakaza ngo baje gufasha impfubyi n'abapfakazi barimo bari gusahura igihugu kandi bari no kwica abantu muri iyo ntambara mugasigara mushimagiza ati yo ati ha ati beza ati abantu beza ati yo ati Amerika ni nziza kumbi babamaze barimo kubiba ubutunzi bw'igihugu bari kubusahura bujyana ariko bifashishije inkunga ngo baratanga ngo amakawunga baratanga amabisiko baratanga ibikingo byo gufasha abantu aha twari turi gusobanura imikorere ya Antikristo mu gihe cya kabiri mu buryo bw'amayoberane muri iki gihe turimo ariko noneho akaba ari gukorana n'abanyapolitike ndetse n'iyi miryango ikorera mu ibanga dusigaje cya kabiri uburyo ari gukorana n'abanyamadini binyuze mu nyigisho zitandukanye z'ibinyoma hanyuma tuzasubukura duhera kuri aha kuri aka kavuga ngo imikorere ya Antikristo mu gihe cya kabiri akorana n'abanyamadini ariko nabwo ko ari mu buryo bw'inyigisho zirebana nkaho ari z'ukuri ni amayoberane kuko abantu benshi arinjije banze gusoma ibyanditswe byera ntabwo bamenya niba ari inyigisho zibarimbuza tuzakomereza ngo dukomeze no ku ngingo ya gatatu irebana no gupimirwa imirimo ku itorero reka dusenge aho ushobora kwibaza ngo none se ni iki nakora kumvira ubutegetsi ni byiza kuko biravuga ngo twumvira abatuyobora ariko abo bantu wumvira urabumvira mu bikibazanye ikintu gishobora kudufasha kugira ngo tubashe gutambuka muri iyi si neza tumenye ukuri ibintu byose bigiye kuza bitwikubita hejuru ngo ubundi dute twimahoroneza bitewe n'uko nituramuka twirinze birafunga ubuzima bwacu ahubwo tugahita dushaka imirongo idushyigikira muri Bibiliya nitunywa n'ikintu cyose cyica nacyo kizadutwara
tuzatinya icyica ubugingo kikica n'umubiri, ariko icyica umubiri kikarokora ubugingo ntituzagitinye. Nidushaka tubikore umubiri n'upfa, ariko ubugingo bwacu buzabona Imana. Ibyo byose ni strategi za Satani, ariko intego ya Satani ntabwo aba ashaka umubiri gusa, icyo abashaka ni ubugingo. Kugira ngo rero dutambuke muri ibi bihe byahanuwe bikomeye, nuko tubaho mu buzima bwo kwiga ijambo ry'Imana ibyanditswe byera. Niyo mpamvu turi kubabwira ngo nimuze twigane Bibiliya, nimuze twigane ijambo ry'Imana. Abafite ibibazo babibaze tubisubize, abandi bashaka kudushyigikira nabo baze badushyigikire, bafite ubundi bumenyi ariko bushingiye ku ijambo ry'Imana. Kuko turashaka abantu biga Bibiliya, ariko Bibiliya niwo mucyo wonyine. Naho ibindi tujya gushaka inyuma ya Bibiliya tuzatagangara. Bibiliya itanga umucyo ku buryo ibihe byose ubasha kubitambukamo nta kiye kikugoye. Soma ijambo ry'Imana, senga irize ubusa. Mana turagushimiye wabanye natwe muri iki kiganiro, komeje kutwungura ubwenge, komeza kongura ubwenge bene data, kandi ubaye gukomeza kwitegura kugeza uzagarukira. Cyubari kibi cyangwa izina rya Yesu Kristo, amen. Mana iguhe umugisha. Shalom, shalom.